Muraho neza, none nongeye kubaha ikaze kuri iyi YouTube channel yacu. Muri rino somo tugiye kurebera hamwe icyitwa Finalsätze. Finalsätze, Lektion 14, Finalsätze. Finalsätze sind Adverbialsätze. Ni ukuvuga ngo Finalsätze ni ubwoko bwa Adverbialsätze. Sie drücken eine Absicht, einen Zweck oder ein Ziel aus. Zerekana ubushake cyangwa se impamvu cyangwa se intego. Nebensätze mit, damit und Infinitivsätze mit um zu beantworten die Fragen wozu cyangwa se zu welchem Zweck. Ni ukuvuga ngo Nebensätze zifite damit cyangwa se um zu zisubiza ibibazo bya wozu, kubera iki, cyangwa se zu welchem Zweck, kubw'iyihe mpamvu. Yego, reka turebere hamwe ingero. Ich trage eine Brille, damit ich besser sehen kann. Nambara rinete cyangwa se amataratara kugira ngo ndebe neza. Muri kumva impamvu yo kwambara amataratara ni ukugira ngo ndebe neza. Ich schreibe alles auf, um es nicht zu vergessen. Ni ukuvuga ngo nandikura ibintu byose cyangwa se nandika ibintu byose kugira ngo ntazabyibagirwa. Ich schreibe alles auf, um es nicht zu vergessen. Nebensatz cyangwa se Finalsätze mit damit. Turebere hamwe urugero. Er spricht Englisch. Die Touristen verstehen ihn. Izi ni interuro ebyiri tugiye guhuza dukoresheje damit. Avuga Icyongereza. Abakerarugendo baramwumva. Tugiye guhuza zino nteruro ebyiri. Er spricht Englisch, damit die Touristen ihn verstehen. Ni ukuvuga ngo avuga Icyongereza kugira ngo abakerarugendo bamwumve. Wozu spricht er Englisch? Iki ni ikibazo twakwibaza. Kubera iki avuga Icyongereza? Er spricht Englisch, damit die Touristen ihn verstehen. Avuga Icyongereza kugira ngo abakerarugendo bamwumve. Yego, birashoboka ko utangiza Nebensatz irimo damit. Damit die Touristen ihn verstehen, spricht er Englisch. Ibyo mu Kinyarwanda tuvuga ngo kugira ngo abakerarugendo bamwumve, avuga Icyongereza. Cyangwa se avuga Icyongereza kugira ngo abakerarugendo bamwumve. Muri kubona ahangaha rero tuba tubicuritse, ariko igisobanuro aba ari cya kindi. Ich habe ihn angerufen, damit er mich morgen besucht. Namuhamagaye kugira ngo azansure ejo. Namuhamagaye kugira ngo azansure ejo. Twatangije Nebensatz. Twavuga ngo damit er mich morgen besucht, habe ich ihn angerufen. Kugira ngo ejo azansure namuhamagaye. Ubwo niyo mpamvu yo kumuhamagara, kugira ngo azagusure ejo. Infinitivsätze mit um zu. Yego. Urugero. Ich lerne fleißig. Ich bekomme gute Punkte. Izi ni interuro ebyiri duhuza. Ndi kwiga cyane. Ich bekomme gute Punkte. Ndi kubona amanota meza. Ndi kubona amanota meza. Izi nteruro ebyiri dushobora kuzihuza. Ich lerne fleißig, um gute Punkte zu bekommen. Ndi kwiga cyane kugira ngo mbone amanota meza. Yego, ni ukuvuga ngo twakoresheje um zu, interuro iza am Ende iri muri infinitive kubera iyi zu. Yego, ikibazo n'ubundi gishobora kuza ari cya kindi. Wozu lernst du fleißig? Kubera iki wigana umuhate cyangwa se wiga cyane? Ich lerne fleißig, um gute Punkte zu bekommen. Niga cyane cyangwa se nigana umuhate. Kugira ngo mbone amanota meza. Yego. Ich besuche oft meine Großeltern. Ich helfe ihnen. Ni ukuvuga ngo nsura rimwe na rimwe abaki? Nsura rimwe na rimwe ba nyogokuru. Ndabafasha. Tugiye guhuza zino nteruro ebyiri. Ich besuche oft meine Großeltern, um ihnen zu helfen. Nsura rimwe na rimwe ba nyogokuru kugira ngo ngire ute? Kugira ngo mbafashe. Ni ukuvuga ngo n'ubundi ni cya kimwe, inshinga iza am Ende iri muri infinitive, ahubwo iyi personal pronoun niyo ihita izamo hagati ya um zu. Iyo dufite object izamo hagati, object iza hagati ya um zu. Yego, hanyuma inshinga ikaza am Ende. Ich gehe zum Arzt, um mich untersuchen zu lassen. Igihe twakoresheje lassen nka Hilfsverb. Ich gehe zum Arzt, um mich untersuchen zu lassen. Ni ukuvuga ngo njya kwa muganga cyangwa se, yego, njya kwa muganga cyangwa se ku mudokita kugira ngo ngire ute? Nsuzumwe. Kugira ngo nsuzumwe. Birashoboka rero ko ushobora gutangiza iki? Um zu. Yego, um mich untersuchen zu lassen, gehe ich zum Arzt. Kugira ngo nsuzumwe njya kwande? Njya kwa muganga. Ni ukuvuga ngo turabizi neza ko iyo twatangije Nebensatz, Hauptsatz itangizwa n'iki? Itangizwa n'inshinga. Niyo mpamvu duhita tuvuga ngo gehe ich, ntabwo tuvuga ngo ich gehe, ahubwo tuvuga gehe ich. Wir fahren in Urlaub. Wir können uns erholen. Ni ukuvuga ngo izi ni interuro ebyiri tugiye guhuza. Wir fahren in Urlaub, wir können uns erholen. Ni ukuvuga ngo tugiye mu kiruhuko, dushobora kugira ute? Dushobora kuruhuka cyangwa se kurelaxa. Tuzihuze zino nteruro. Wir fahren in Urlaub, um uns erholen zu können. Iki ni igihe twakoresheje modal verben. Igihe twakoresheje modal verben iza am Ende idatondaguye, iri muri infinitive, yego, ariko n'ubundi niyo nshinga main verb ntabwo tuyitondagura, nayo iba iri muri infinitive. Wir fahren in Urlaub, um uns erholen zu können. Tugiye mu kiruhuko kugira ngo tugire ute? Turuhuke. Wir fahren in Urlaub, wir wollen uns erholen. Tugiye mu kiruhuko. Ahangaha haraza icyitonderwa. Hari modal verben zitajya zijyana na um zu. Urugero, wir fahren in Urlaub, wir wollen uns erholen. Tugiye mu kiruhuko, turashaka kuruhuka cyangwa se kurelaxa. Ahangaha nidukoresha um zu ntabwo tugaruramo iyi wollen. Urugero, wir fahren in Urlaub, um uns zu erholen. Tugiye mu kiruhuko kugira ngo turuhuke. Rero ahangaha ntabwo iyi wollen tuyigaruramo. Indi modal verben ni möchten. Ich schreibe dir. Ich schreibe dir. Ndakwandikira. Ich möchte mit dir wieder Kontakt aufnehmen. Ni ukuvuga ngo ndifuza ko njye nawe twakongera guhana nimero. Izi nteruro dushobora kuzihuza. Ich schreibe dir, um mit dir wieder Kontakt aufzunehmen. Ni ukuvuga ngo muri kubona ko möchten ahangaha ntabwo igira ute? Ntabwo igarukamo. Ich schreibe dir, um mit dir wieder Kontakt aufzunehmen. Ndakwandikira kugira ngo twongere tugire ute? Twongere duhane nimero. Ikindi ugomba kumenya ni uko trennbares Verb, ni ukuvuga ngo inshinga zifite ama prefix atandukanywa nazo. Iyo tugiye gukoresha um zu, iyo zu ijya hagati ya prefix n'inshinga. Nibyo muri kubona ahangaha. Ich schreibe dir, ndakwandikira, um mit dir wieder Kontakt aufzunehmen. Ndakwandikira kugira ngo twongere duhane nimero. Ni ukuvuga ngo ahangaha zu yagiye hagati ya auf na nehmen. Yego. Wir sind nach Paris gefahren. Wir haben den Eiffelturm gesehen. Ni ukuvuga ngo twagiye i Paris, twabonye Eiffelturm. Eiffelturm ni iriya nyubako y'i Paris. Nitujya kubihuza, muri kubona ahangaha ni muri Perfekt. Nimba biri muri Perfekt, turavuga ngo wir sind nach Paris gefahren, um den Eiffelturm gesehen zu haben. Ni ukuvuga ngo ahangaha icyo dukora, haben tuyishyira muri Infinitiv, hanyuma inshinga ye tukayerekera muri Partizip zwei. Yego, wir sind nach Paris gefahren, um den Eiffelturm gesehen zu haben. Twagiye i Paris kugira ngo turebe iki? Eiffel Tower. Damit oder um zu. Ni hehe umuntu akoresha damit? Ni hehe umuntu akoresha um zu? Turebe ingero. Ich lerne jeden Tag Deutsch. Ich spreche fließend Deutsch. Muri kubona ahangaha Subjekt im Hauptsatz ni nayo iri muri Nebensatz, mu gihe Subjekt dufite muri Hauptsatz ari nayo dufite muri Nebensatz, dushobora gukoresha damit cyangwa um zu, hose birajyana, nta kibazo. Nibyo muri kubona ahangaha: Ich lerne jeden Tag Deutsch, damit ich fließend Deutsch spreche. Ni ukuvuga ngo niga Ikidage buri munsi kugira ngo nkivuge neza. Ich lerne jeden Tag Deutsch, um fließend Deutsch zu sprechen. Ibisobanuro ni bimwe, niga Ikidage buri munsi kugira ngo nkivuge neza. Yego, turebe ku zindi ngero. Ich arbeite fließend, meine Hausaufgaben sind immer fertig. Muri kubona ko muri iyi nteruro ho, izi ni interuro ebyiri dufite. Subjekt im Hauptsatz ni ich, ariko muri Nebensatz Subjekt ni meine Hausaufgaben. Ahangaha rero ntabwo bishoboka ko dukoresha um zu. Ni ukuvuga ngo um zu ikora byonyine iyo dufite Subjekt zisa muri Hauptsatz no muri Nebensatz, ariko damit ho ikora hose, nta kibazo. Niyo mpamvu ahangaha tuza kuvuga ngo ich arbeite fleißig, damit meine Hausaufgaben immer fertig sind. Nkora cyane kugira ngo task zanjye cyangwa se ibyo ngomba gukora bihore birangiye cyangwa se birangire. Iryo ni ryo tandukaniro riri hagati ya damit cyangwa se um zu, ariko byose biba bivuga impamvu y'ikintu. Yego, ndabashimiye cyane. Mukande subscribe, hanyuma musangize inshuti zanyu zino video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa igitekerezo, mucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi rwacu twumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.